Rayon si iri gutwika, noneho uri kuyamamaza. Ubwo ejo rero, kubera yuko mwanciye hagati y'ibiganza, None ubyutse uyigaruyemo. Uretse Ruvumbu Nzinga, Ruvumbu. Yego. Iriya ntabwo yari penalty. Sinzongera kujya kureba match Abuduru yasifuye. Icyo cyo Toro kimwe. Yasifuye, ariko uzi ko mbonye ko Ntabwo nzongera. ko abantu bavuze ko hari inyuma y'umurongo. Nyuma y'umuro. Akoze akabari ejo bundi, yashinze akabari marakana, dore ko agacupa gatimbura kandi arabyemerewe. Uriya ni umurayiki, ubundi yari agiye kuba padiri agarukira ku mwamba. Ziriya match zose ntabwo Ibikombe zagurishijwe. 20 na Biravugwa yuko umutoza Zerifani iriya match tuyitsindwa yari yamaze kuyigurisha Iyihe? kuko yari Ya bwerekeze Bengazi. Iriya kipe y'Ibengazi. Nibyo kuko uribuka ko Irene yize itangazamakuru i Butare, agomba kuza akaba chief editor wayo. Yes, reka twongere tubahe ikaze ndetse twanzika twirukanka nk'uko muri kubona umutasi Ndi kuri kwishaza. kamera. Menye ko ndi kwishaza. Yarakaye, ikirayibani ku jisho, afe nziza nayo ndabona yajagaraye, umenya none atiyitayeho muri jezi ya Rayon, kandi Rayon nayo yamaze kwiyakira mu myanya epfiyo. Rayon ku rutonde rwa shampiyona we ntuzi n'aho iri, uracyambara amajezi na garde-robe ufite. Ejo bundi nabonye video warekuye uri kwerekana inkweto zawe, imyenda basoye bamennye, ngira ngo shop wayimuriye mu rugo hejuru y'icyangwe cyose. Nabonye ugarutse muri jezi ya Rayon koko. Ntayambara. Bro, wazize. Ntayambara. Ikiganiro twakoze ejo ni iyawe. ko wari wambaye Uretse gato, jezi ya Rayon. uretse gato, Nshimye ko twakoze Ni iyawe. ikiganiro. Nyine ndakubaje, iyi jezi ni iyawe? Oya, nawe sobanura. Nsobanura Se iki? kuba atari iyanjye, Rayon si iri gutwika, noneho uri kuyamamaza. Ubwo ejo rero, kubera yuko mwanciye hagati y'ibiganza, Ejo narihanganye ukora ikiganiro Ruvumbu Nzinga wambaye uretse- jezi, uretse hari kuri match. Uretse None ubyutse uyigaruyemo. Uretse Ruvumbu Nzinga, Ruvumbu. Yego. Iriya ntabwo yari penalty. Sinzongera kujya kureba match Abuduru yasifuye. Icyo cyo Toro kimwe. Yasifuye, ariko uzi ko mbonye ko Ntabwo nzongera. ko abantu bavuze ko hari inyuma y'umurongo. Nyuma y'umurongo? Ese uzi kureba? Cyakoze dusabye VAR. Ariko se ku buryo witwaza akantu kamwe abandi bose bemeye, Uwikunda Samweri yabaninzwe derby inshuro zingahe hariya? Yari amaze imyaka ingahe atayisifura? Aho bamukomoreye ntago APR yariye bitatu? APR ntiyahoraga yikomanga Samweri? Noneho bongeye kugarurira Buduru ngo abareyo bamwikoma, nawe ugarutse umwikoma. Hari penalite se yatamitse APR? Imfura Jarike ntabwo aba muri timu ya nuzi. Ya Rayon, uriya ni umureyo mukuru. Sawa. Se bizwi se tandukanya ba Bayingana ni aba APR, ba Jado Castar ni aba APR barazwi. Uwitwa Imfura Jarike ni umureyo, noneho yamaze kugera ku rwego hari n'abakinnyi amanaginga abereye ascoutinga hano mu Rwanda, nabo tuzabinjiramo. Amakuru Nkubwire uyafite se? amazina. Nkubwire se aba ba Clarissa Veiro, Clara Mama, Clarissa BNB se? Yamaze ku bino super manager akora agurisha abakinnyi, yamaze kwinjira kandi ari mu kizo. Uzi ko ari umuntu wari uwabande wabaye Isayatu atarasimburwa na ba Motsepe, yirirwa mu manama ya za CAF arekura imiriro. Yamaze kubona hari ikidakama, niho yamaze kwinjira. Ndetse nkwibutse ko n'Abayingana na Castari n'abari byo bavuye kwiga i Barcelona ibijyanye na sport management ndetse n'ubwagenti bw'abakinnyi. Jado Castar? N'Abayingana. Ibyo bavuye kwiga i Barcelona. Ariyo mpamvu ejo bundi twabonye bakora B&B Fest, iyi drafting bakoreye mwa pere, haje abakinnyi batandukanye hano muri East Africa. Nibyo bari guteguriza kugira ngo bajye bafata abakinnyi bibe umwihariko wabo muri East Africa, baberekane, bakorere iriya rushanwa, abamanager batandukanye babagurisha, barimo abo ba Jarike, barimo abitwa ba Na Vero. Clara. Clarisse se? Asigaye afite abaye bakinnyi se? Hera kuri Kagere Medi, cara wige. Ni Hera Clarisse. n'aba si uwo wenyine. Nyuma y'uko avuye kuri Superman, si uwo wenyine hano mu Rwanda, afite abana barenga batanu, Jarika afite bane. Aba bantu bamaze gucengera hano mu Rwanda, bari kujya uzi ko Jarike buriya afata umushahara wa miliyoni kuri B&B, ongeraho nka zingaha bazitura muri mirikata, atanze abakinnyi nka bangahe? Rega abanyamakuru banakubwira yuko ngo avugira abantu, ngo hari ukuntu ngo baba bicaye ngo bavugira abantu, biriya bintu barabirisha uburi big guy. Ahubwo umunyamakuru utanakora izo kopa aba yaranabyibagiwe, ave byihorera. Se Jarike agendera mu gasakaye, uzi imyaka Muramira Regis akoze hano muri siporo nyarwanda? Nta gatwikira agendamo Regis se? Ave byihorera, hera kuri moto, ave byihorera. Ariko sha ntugashinyagure wa Sky, twari duhereye mwareyo. Regis ntabwo aragura agatwikiriye se. Utazatuma nza ndekura ama operation aho ngaho mu Regis kigo. ntabwo atwikiriye aragura n'imyaka amaze muri Wahereye se kuri moto yakoze akabari? Ejo bundi yashinze akabari marakana, dore ko agacupa gatimbura kandi arabyemerewe. Uriya ni umurayiki, ubundi yari agiye kuba padiri agarukira ku mwamba. Uriya ni umurayiki. Ejo bundi ngo marakana hano Igikondo tunamamaza, dore ko hari na spécialité za Gusa ubwo umuntu ufite akabari, amafaranga yo kugura imodokari si uruca. Kameze Ushobora gute no se? gusanga ko ni cebesi se. Waje se nkakujyana? Ukigera kuri sitasiyo ya Merezi ya kabiri mu Kizuru uhita ubona marakana, ariko nuko yirirwa akamamaza cyane za Fine FM, abaca impaka marakana marakana, yenda akagira uwo mwihariko w'igikoni n'umwihariko w'urwagwa, nta kindi. Ariko imodoka ukuntu inywa byeri se ziriya expira Ushobora n'inyange. gusanga kubera kunywa inzoga nyinshi adashobora gutwara imodokari Oya, yimereye nawe nka ibyo Dani bintu Wandiri byo hariya. kwinjira muri izo Ubu se kope ntajya abyinjiramo, Ubudani nicyo yatwara navugaga. imodokari n'inzoga anywa, yajya ahora afunzwe. Yizibura iki kiganiro ubukire bwa porodingwa koko. None se? Harahiye, harahiye, ngo nkwiki. Rero kawa nirwa ninywera niyo yise inzoga, bro. Unywa ikawa, ubu volant wayikontorora na ziriya nzoga? Oya, ninywera agakawa, ntabwo Toto, nyinywera. Itama yararikoze, umbabarire Dani, munsi umwe urajya mu kizuru Ahubwo cya Kagame. Mwitatu shani, ifite agahinda ka Rayon yanjye. Utumye mvugira kuri mikoro tubwira ibya Rayon yawe, mundekere Barakumva mundekere ariko. Gasogi yanjye. Ubwo nawe bagutamitse. Urubambye ingwe ngo ni home teg. Ameze nk'abafana ba Liverpool. Ejo bundi nabonye abantu basigaye ngo bafana Liverpool, ndabaye ejo bundi ntabwo nkuzi ufana Arsenal. Njyewe. Ejo bundi sinkuzi ufana Man U, none ngo wabaye umufana wa Liverpool, ngo none nawe ubaye uwa Gasogi. N'aba Man City bashyashya. Fata ku mavuta niyo afanaga APR. Birazi. None ngo afana Gorilla. Ngo aba ni umuvugizi, ngo bace impaka, ngo arekura ngo ido n'ido hariya. Nayikubitwa nk'iya Burayi. Ejo narakwihanganiye ukora ikiganiro wambaye Rayon. Ni gute uyu munsi noneho ndabivuga ngo iki? Ndasobanura iki? Penaliti turi kwitwaza, nta mapoto APR yateraga, ntayo wabonye, ku buryo uvuga ngo APR yacitse Rayon? Reka, Abanyarwanda barakurikirana umupira, barawurebye. Nyuma y'uko pere bayibannye hariya ikuzura, igasaguka, igasandara. Abantu se bishimye? Induru zavuze. Basa abafana benshi kuri ari match aba Rayon bakaba batishimye. Induru zavuze, reba ku ma social media, ibintu biri kwandikwa ahantu hose biri kuvuga yuko ikipe ya Rayon bayibye penaliti. Urambwira amapoto y'ibiki? Ziriya ni poto. Ese Dani yanyemereye agaca impaka nimba ari urubambye ngwe, agakata akantu gatoya kerekana ko hari inyuma, ndetse n'ikimenyimenyi Ese wowe uri VAR? Kufura. Wowe uri VAR? Oya, ndi gukotinga abanyamakuru bakomeye hano mu gihugu bemeye ati hari inyuma, nyuma y'amashusho. Ariko mukiri ku kibuga, kuko wari wiryamiye mwapere ureba hariya, biba byihuta, mwese mwibeye. Ariko ku mashusho yagaragaye, igitangazamakuru gikomeye hano RBA Ari ababaye. Ajika ibyerekana ko hari inyuma. Abuduru 100% yaricyuye. Aya ni amatakira ngo yurimo iyo jezi, biragenda bite? Bagiye kumpa inshyashya. Iyi jezi ya kera mu mugongo wanditsemo ngo muvandimwe, nimero ya 12. Muvandimwe ni inshuti yanjye, ibyo ni n'umuvandimwe kubyambara ameze neza. Ku buryo Yusefu utamuzi cya Joakim Ojera Yusefu ndamwambara. wakambaye iya Ruvumbu. Yusefu ndamwambara, turaziranye. Wambara iya Yusefu Ruvumbu. ndamwambara, Ambara turaziranye. iya Ruvumbu. Ruvumbu. Eh. Njye se nziranye na Ruvumbu cyangwa nziranye na muvandimwe Jean Marie? Muvandimwe se akina muri Rayon? Akina muri Mukuru, ariko yakoze amateka. Ako ku buryo uheranwa n'amateka, bagana ijuru baca kuri gatatu ntabuze. Si ubu ugiye gufatagana ijuru umugereranye na muvandimwe? Kuri Bad Boy nawe wafashe iya boneri ya Bad Boy mugenzi wawe. Ntayo nakambara. Wafashe boneri wirirwa akubita Ahubwo ngiye abatoza. Ngiye Yajwigirije rwatubyaye na Onana, mbega ikihebe cya ye. Ntabwo boneri yakubita rwatubyaye. Exclusive winter, ngo iki, ngo iki? Ubwo ino se umwaka ushize azibura rwatubyaye n'uwitwa Leandre Sombe Onana uri muri Simba, ejo bundi akabisubiramo ajwi Burazerifani, batsinda 2 Kiyovu, ajwi Burazerifani, aza muri The Choice imbere ya Philipita na Emile, narabisobanura ati njye nanavukiye Bukavu, njye Bukavu dawa niho nkomoka, njye nanga ikiburi. Ese ejo bundi coach wari umukubitiye ati njye nawe namubwiye ko nshaka 2-0, ati mbona akoze amakosa arasimbuje, bansindisha kimwe kandi mwaratsinze 2-1. Emirene yarikunkumuye, avuga bimwe aba yikubita iki, yikunkumuye, turi ikihebe. Asanzwe arwigiriza abantu. Ntabwo yakubita Rwatubyaye, icyo cyo ndakizi. Icara Mu ukurikirane mu kijyanye amakuru, uri n'icyo kuvuga ngo umutasi, ndakwemera. Babahaye fight, uwitwa Rwatubyaye yamukubita kuri ceinture. Baba we. Rwatubyaye Uriya akangisha jimu umwana we wamaze gukora akaboko wikaraze, ntabwo umuzana yahagarara imbere ngo ni uko ari jimu, ngo ni igikuriro cy'amafiriti. Uriya keretse uwaguha umwana ukomoka mu Gasenyi mu Burengerazuba witwa Ngendahimana Eric, ni 3-0 yamukubita hondi inkonji mu mutwe, ngo Rwatubyaye ngo ari amafiriti. Ariya se Abana wabonye ari amafiriti? Ni amafiriti. Sharawege. Urabona se kamutse nka Mitima Isaac? Ariko ntimukaze mubona abantu biririye neza mujye kuvuga. Ko na Kimenyi Yves bapfa umukobwa hari i Ahubwo Bugesera, ko nawe ahubwo yari amujwigirije. Ahubwo Kimenyi disi Kimenyi disi. ari mu mvune, yari afite n'igikwe disi. Kimenyi disi arakuraho intwererano. Mwererano turazimushakira. Yaba akiri muri APR, afande yari Aho yaba ahubwo ari muri Rayon, yaba ari muri Rayon. Rayon se ko itanga uburungurungu kuri stade bitewe n'icyo ukoze, Rayon yakuremera? Itamuremera se ababosi Nayo iri bariho? gukandisha akanyenyeri, vanaho ubunyenyeri. Nimba bakubwiye ngo Haji Gorira rekura imiri, nimba bakubwiye ngo Kiyovu bakirukana Juvenal Mvukiye, hahita agenda akavuga ngo adakisi mwicare mwige tandukanya abakaposha. Nimba mwirirwa mukandisha akanye, icyo gikundiro muragifite, mwakirazwe guturuka ku bw'abami Nyanza, ariko muri pitch ntacyo mudeliveringa hejuru ya Ese Bengazi. mwebwe Mwago mudeliveringa iki? Ziriya match zose ntabwo zagurishijwe. Kombe 20 na Biravugwa yuko umutoza Zerifani iriya match tuyitsindwa yari yamaze kuyigurisha Iyihe? kuko yari Ya bwerekeze Bengazi? Iriya kipe y'Ibengazi. Si umuco wanyu se? Iriya match Sadata aza avuga ngo aratema ishyamba yirukana ba Gacinyana bamuvunye bamuzanye se, si umuco wanyu? Ni iki ritadi yakoze we ntiyicaje abantu ngo bige? Ni umuco wa Rayon. Jya wakira umuco, wiyakira ubye. Utaza kuvuga ngo Nduwayezu ari muri uyu wa mujyi wo kuvuga ngo yapfa kugurisha imikino, kuko Nduwayezu afite ibiceri byiwe. Ninde mukene wayoboye Rayon? Uriya arusha amahoteli Muvunyi. Agendera muri Range Rover ya Gacinya. Sadate kampani azana MK kadamanura, uriya ni umwubatsi ukomeye. Uriya yatangaga contribution ya miliyoni 10, retired yatanze 3. Ninjire mu bwino, ejo bundi Kigali Uretse gatoya, retired irakura yaravuze miliyoni uretse 2. gatoya, retired yaravuze ngo sinzigera nkora amafaranga, sinzigera mfata n'igiceri cy'atanu ngo ngiye kugishora muri Rayon. Rayon ubwayo yakisupportinga kuruta uko njya kuvuga ngo ngiye kumanaginga. Ubu se yisupportinze? Yisupportinze iki? Ruvumbu niwe wamuhemba ejo bundi, ntabwo Ruvumbu. Ruvumbu se yigeze ahabwa recrutement? Mwe mutabasha no kurecruita. Ruvumbu ava muri Angola muri Petro, ejo bundi Petro Primeiro d'Agosto aza yasinyiye prime n'umushahara, nta recrutement yahawe. Nyuma ya saison impeccable asubira muri Congo. Nyuma y'uko abakinnyi Rayon yashakaga ibabuze, nibwo yatekereje kugarura uwitwa Ruvumbu. Nyuma y'aho hagenda ifunga ifaso, baburetse nanga umucyo. Nukomeza kunzanira Baburetse ibintu nanga turarwanira umucyo. mu kiganiro. Uwitwa Turaza Jonathan kurwana. Uwitwa Jonathan Ifunga Ifaso wazanywe n'uwahoze ari coach wa Rayon, uyu wanakoce Gasogi, yitwa ngo iki uyu omentegre rwose? Ejo bundi, Mana yanjye, nciye mu maso wanancyuhije, nakagombye kuba ntamwibagirwa. Uyu Munyekongo ejo bundi watozaga Rayon siwe wagaruye Ruvumbu? Ruvumbu yararekiriswe cyangwa yarabonye yarabuze ikipe? Uriya ni umusaza w'38. Mvanaho ibyo bintu by'abantu, ariko arakaze. Ruvumbu ni umusaza se? Ah, Ruvumbu ni byihorere. umusaza? Ni uruhinja. Ni umusaza ukubita imikwagi. Ejo bundi nuza Oya, nawe ndamwemera, ukubita ibitego ndamwemera, bimeze gute? ndamwemera. Umusaza urakura imiriro Reka, bingana reka, gute? reka, utavuga ngo Ariko uzi ko rimwe natwe, uzi ko nzabwira Ruvumbu ndamwemera, utaza kumbeshyera ibintu Ngiye ntavuze. guhamagara Matiki. Udakora Ngiye guhamagara baburetse Matiki. kumuhamagara. Ngiye guhamagara Matiki. Wowe Baburetse tukugurira akantu. kumuhamagara. Ugira ufanere. Skayitu. Ndumva iyo umuntu Jewe yagutamitse. natinyuka kuvuga ngo Ruvumbu ni umuswa? Ruvumbu ba Yusefu bari kwicara bakiga, ba Joaquim Ojera. Ruvumbu yagaruwe ejo bundi nta recrutement, n'ubu kubera yabuze ikipe, nta kipe yamuha agakino, ariko ni umuhanga kugeza ubwo yatangiye kubeshyerwa amarozi, cya kirozi cyo muri Kongo bavuga ngo imyaka 38 uri gufata ballon ukabamesa amapenaliti, amakufuru, urarekura amareprise volée. Wari kumbwira ngo ngende gupinga Ruvumbu, ariko Rayon nta rwego iriho, nta mupre. Reka nkubwire, ibi bibazo mwari mubisanganywe, mwatwaye icy'Amahoro kubera ko byari byinjiye mu kitabara. APR yatwaye shampiyona, biriya ni ibitabara. Ibitabara. APR yari yamaze Ni wowe gutwara watsinze se? shampiyona. Ni wowe watsinze, ni wowe watsinze. Ni wowe watsinze. Harashya aha. Ni wowe watsinze, ariko uzi kuvuga ibintu umeze nk'umuntu wanyweye ibintu utamenya. Ibitabara cy'amahoro, ibibara aho mwagombaga gutsindira miliyoni 60, miliyoni 600 mu matsinda, mwabonye ibyo Bengazi yabakoreye. Bari kwivugisha. Tuza, ngo Rayon. buretse gato. Yego. Ngaho bivuga ubu Sadati afite amafaranga arengeje ya Nduwayezu. Bose sha, abasekirite bose baba mu gihugu. Yego. Imodoka- Abasekirite. Gacinya se aracyagenda muri ya Range Rover? Y'umweru nziza. Aracyayigendamo. Mwaramukenesheje n'ejo bundi yagiye mu kwiyamamaza muri Ferwafa, ashaka kandidatire bayikuramo, ngo ni Rayon ngo yamukenesheje, ngo yayihaye amafaranga ku ngoma yijya mu matsinda. Sadate ejo bundi ava ku buyobozi. Nashinga ikipe Sadate tuyirebe. Yashizemo. Ako se Rayon kagiye gushinga yamusigayemo nashinga miliyoni ikipe. 50. Uyu Venari ntabwo yabashinganye ikipe, yaguze iyitwa Rugende. Izere kubizi. Ndabizi, yabihindutse ngo Adax. Muvugizi akaba Mama Scovia. Amasikovi se amakuru afite cyangwa ni bimwe byanyu? Oya, ngo ntibaramutangaza Nta ku mugaragaro. muvugizi- Niwe ngende. Nta muvugi wa Dax yari yabona. Yego. Twari n'abandi banyamakuru bakora kuri Fine FM, na Regis gashobora kuba yaba umuvugizi wayo. Regis se ngo amakuru ko agiye kujya mu isibo, nkuha amakuru. Nese ubundi nakorayo? Oya, amakuru mfite ni uko isibo iri gutegura kuzana radiyo. Isibo Radiyo? Yego. Ikora iki se? Urubuga Yego. rw'imikino? Radiyo, oya, reka nkubwire ahubwo strict ase ubundi iyi ni indi operasiyo, ngo nkubwire ukuntu Regis agomba kuba director wayo. Uwitwe Mwirene yagarutse ku isibo, agarutse muri iyo kope yo kugira ngo n'ubundi nibyo bye, kuko uribuka ko Irene yize itangazamakuru i Butare, agomba kuza akaba chief editor wayo. Emirene muri contrat yasinye ahembwa miliyoni na 200, n'ibyo birimo yuko radiyo niza zancena. Ninde se? Irene se? Yego. Agomba kuza akancana no muri radiyo? Oyitonde, tugende étape par Ko Eminyawe nawe ariyo nzira. Agiye kujya nawe se ugiye Eminya, nawe ugiye kujya kuri radiyo? Ariko se Minyawe nawe aragiye? Ariko se none izi mpaka muca ngo nawe uragiye se, bakurekere se? Iri ni ibara no guseka, ariko ni Breaking igisubizo. news. Breaking Nakaba news. ka Primus n'ubundi. Bize nzabigenze. Twari dukomoje kuri Sadate. Sadate nawe narindi kuvuga ko ku bijyanye n'imishahara no gukandisha akanyenyeri bya Rayon, nawe ari mu bantu batangaga amafaranga kandi ari hejuru. Ni nyuma y'uko twabonaga Ariko ko se rero murayihora ikira? Murayihora iki? Yahozeho n'ubundi, abaperezida bazaza bayiwunge bagende, n'ubundi abandi bagaruke, tuzaba tureba. Umutasi si ngaho ndi, iperereza ndaza kurikora. Ahubwo urakoze cyane kuba umwiye ngo isi bigiye kuzana radiyo, reka nishakire yo nawe akazi. Hey. Umutasi ndabura akazi. Radiyo maze bamaze no kuzana ibikoresho. Ese nkwibutse, nkuha agahinti gatoya, uribuka mu bihe bishize ubwo uwitwa Muyango na Buryohe bari kugenda bakorera take over mu ntuza mu ntara, izo show wagiye uzibona? Narazibonye. Iyo kope buriya ngo batameyemo hafi miliyoni 300. Buriya kiriya cyari ikiraka cya RBC. Ahita abona injyawuro akuyemo, aravuga ati radiyo nziza cyane. Regis muri kope buriya yagiye ku isibo kubera kope ya Gorilla Game, nicyo cyatumye ajya ku isibo. Noneho bajya bavuga amakuru ya siporo, ariko bacishemo None urashingira hehe wowe uvuga ngo Regis no gutega moto aba ari insazi, ngo n'akabari kiwe ntikameze neza? Oya, nuko atari keza, ariko igikoni cyo kirashimwa. Ntaribi. Nicyo cyonyine, ariko ntagatwikira. Ese warakanze? Ese ubu ngubu koko? Kugenda kuri kasike agiye kurekurimirira ama operasiyo kuri Fine FM, urumva aribyo ashima? Karenzi yapanga benza apangura, ababona bimubihiye. Uzi ko Mbese abantu bose bakunda Ariko uzi ikintu ko bimwe. Karenzi atanarusha n'imyaka Muramira. Muramira ariko ararenze. Urakoze. Muramira Regis amaze imyaka myinshi. Nitujya kwiga Urakoze. ku bantu bafite experience muri aka kazi no mu bijyanye na football, aba ba Jarike nabo baricara bakiga, bakavuga ati uyu mwana ari Jari kuza umushahara agezeho kuri B&B wari gukinisha. Miliyoni Jari 1 se ni ibintu bya danger? Miliyoni Minyawe se ntabwo bazihembwa. Eminyawe, Minyawe, wibuka ko nawe aba yayakoreye atandukanye. Umuyutuba wikaranga iyi mihanda n'umuntu uza azibura mu gitondo yigendera yigarika. Ibyo byo byihorere, ni showbiz, biba bivugwa ngo isibo biki. Operasiyo ndayifite, yenda Ibyo nta nubwo tuzayikora. bindeba. Ibyo Keretse tubyihorere. nanjye nibampamagara bakampa akazi. Ejo ni wowe. None se wazisimirira uri kurekura ntigaragara? Ntabwo babibona se? Ntabwo. Ariko ikibazo wanshyize Bari kuri kwicara radiyo ndi bakiga. kubakubita za show zanjye z'ubugome. Ikibazo se sha, ubugambanyi bwanyu, mbabarira Dave. Humura, chief editor nire azakuvugira. Twigarukire muri Rayon. Rayon yawe uyishima iki? Rayon yawe uyigaye iki? Njye ndayishima. Hera ku cyo ugaya, dusoreze ku Icyo byiza ngaya, ushima. kuba ngewe ntari mu makipe 5 ari kwigaragaza. Urakoze. Mu makipe 5 atari kwigaragaza, biri kuntera agahinda. Ngomba kwegera nkabaza. Ndashaka ubundi gusubira mu myitozo mu Nzove, nkajya kumenya ikibazo gihari kuba nari mu. Wowe se APR yawe irimo mwitambukiraga muri bate? APR se ko irawe iri kuwayawaya Musanze ku rwunge hariya bari gukora, ko yatuyoboje inkoni y'icyuma? APR iri kuwayawaya aho ngaho. Nimba APR ifata umukinnyi yaguze miliyoni 40, sha Mukura ko nayo imeze neza bro. Ye, none ifite gardien ngo ni Sebwato Nicolas. Kankwihorere. Kozereye imbabarire, yicare yige ibyo ukora byose. Rayon kwisanga muri enye bizayirushya. Kampamagare Matici. Umusezera, umubwira ati: "Rayon nababonye, ntimwamboye." Ahubwo uzi kuri igisazi, ubu se ubu nava ku ikipe yanjye nkajya kuyi ngambwira ikipe ndajya gufana? Cyokoza nanjye izo kipe ni ziri gutamika bafata ku mavuta, abo bandi nizintamika nanjye nzayarya. Urakoze, bisubiremo neza. Izo kipe ziri gutamika abantu ngo bababere abavugizi, nintamika nanjye nzayivuga. Yego, wikwize rwose, uca impaka hariya, ubundi ujye urekura. Ariko nabwo bazahita bavuga ati: "Uyu ni umureyo mukuru n'ubundi ntari ubu unyure." Ndetse utari umureyo, bariya bose si bari abareyo bari Ubu si ubu Haji ufite iriya kipe, Haji ufite iriya kipe, ubu Haji wa Gorilla ntabwo uzi urukundo yakundaga Rayon Sport? Ubu si ubu bwe yayivuyeho? Matici yanze ko kwita abasozanya n'ubutumwa. Gacinya, Gacinya, Rayon uyishima iki? Gacinya nta gifana Rayon. Abo bamuvunye umbwire bose ntabwo birirwa kuri match za Rayon. Rayon uyishima iki? Twari tuvuye ku byo Ni unenga. ikipe nziza. Ariko mu byo unenga, Rayon ntabwo igurisha Kuba nari imikino. mu myaka. Ntabwo igurisha imikino, nta makuru ufite nk'umutoza. Uretse yuko uriya mutoza, amakuru mfite aturuka imusozi, aturuka imihanda, biravuga yuko match y'iriya kipe y'Ibengazi yayigurishije zirefani. Gusa nsoze n'ikiganiro, sinzongera kujya kureba match ya Rayon Sport na APR Abuduru yasifuye. Badoro se ni Samweli? Badoro se hari ikosa yakoze? Hari umutuku yatanze? Hari penalite Ntaribi, ntaribi, penaliti yayitanze, ntabwo byagaragariye abantu se? Mu Rwanda se tugira VAR? Mu Rwanda tugira VAR? Umutasi, asante sana, iyakire na Rayon Winshimira, yawe. winshimira. Nawe wiyakire. Ubwo si ubwo uranshimira mu biki? APR si ibikombe 20 Ibikombe ushorerekanyije? 20 We wafungura udushumi. Ntaribi, namwe mujya mu mahanga mukaduha ibyishimo. Cyokoze Kipe nzafana. yavutse 93 ifite ibikombe 20, mwe 58 mutaruzuza na 7, mwakicaye mukiga. Abahuje amannyo barogana. Ni akagaruka hano kuri Oasis. Shout out kuri Dani behind camera. Abareyo mwihangane, APR nyine nayo yihangane. Mwese Nyuma y'abanyamahanga bakomeye bahenze APR Ko mwabaguze amafaranga nta menshi kintu cyane, batweretse. umusaruro mufite ni uwuhe? Ngo mufite Haba abakinnyi muri mwaguze match za miliyoni iheruka 48 ya na za Super miliyoni Coupe. nta kintu mufite. Barambeshye, dutamira bitatu by'uwitwa Kalisa Rashidi, Joaquim Ojera, bavundereza hariya. Nta n'ubu back to back shampiyona Akira ntacyo intego, bakoze. akira intego, intego. Witonde, Urebe yuko Shaibubu akira ntiyari intego, arimo. akira intego, akira intego, tubipinge. Iyo hariya haba Uraza kureba Umunyakameroni iyi saison Binjeme. nimara kurangira, iyi saison nimara kurangira. Sinemeranywa Akira nawe. intego. Binjemo Akira intego, Umunyakameroni yabamo akira hariya. intego, wowe uze kubona. Shaibubu Eridini Umunyasudani. Akira intego, Oya. intego, urebe yuko mutari burwanire Ruvumbu na Rayon. Ariko uriya mukecuru kwizi wari kunzanaho mukecuru kwizi, dufite Victor Mbaoma. Mbaoma yatsinze Abakoreye iki Enyimba. se? Abakoreye iki? Enyimba niyo yatumye muvamo mu matsinda. Mwebwe mwayagumyemo se? Mwe mwayagumyemo. Dufite Mbaoma, uri kuzana mukecuru kwizi wowe. Umukecuru kwizi wese. Ruvumbu itatu Nzinga. n'umunani. Nzinga. Oya, impaka zarazica, mana yanjye. Ubwo si ubwo, mbwira umukinnyi muri APR, Emi, mbwira umukinnyi Oya, urenze Nzinga mbwira ndemera. umukinnyi urenze. Twe ni imyaka, ni discipline, ndi kukubwira imyaka. Discipline. Uzi kuri igisazi. Nzinga se si mukecuru kwizi? Abakinnyi APR ifite se uri munsi y'imyaka 29 ni uwo? Ngaho namuvuga. Ariko undi ni 38. 38 bivuze ko nta bikorwa agaragaza se? Yego. Ubundi Christian yateye hat-trick, Mr Yizi yaje kwirebera Rayon yiwe. Nawe uri umufana. Rayon ko ari igikundiro, ko ari Murera. Nawe urayikunda. Oya, niyo yatsinze turatamira. Ubu bigenda neza hariya Uravuze ngo ni igikura. Hari utayiryamo injyawuro se? Ninde uyiyoboye utayiryamo injyawuro? Ninde utayoboye? Ubu Nduwayezu Ninde Nduwayezu utayoba? yakubwiye yuko azayobora Rayon Sport ku mafaranga. Dusoze twigendere, dusoze. Imiriro nk'iyi ni akagaruka kuri Oasis. Nshimira umutasi twari kumwe. Amakuru yo muri Rayon ndagira ngo yongere ayatate neza, amenye ubwino bwa Ndajyayo turaza. Yosefu azize icyo umuzungu Muzungu. Yakoraga ubumanyeri mu Nzove mwahurura. Irabyiwe se? Abarero turabikeneye twe ko dushaka umuntu utwereka ko ayoboye ari mu kazi. Ndakwiyamye. Imana ibarinde. Ciao ciao.